Umugabo n'umugore bari kubyina amanyurane kubera Rayon Sport. Divorce ni ukuzitangira ngo ni malariya. Tesi watutse Rayon Sport asabye imbabazi, ariko umugabo akora bya bindi bavuga ngo uzasya mvome nushigisha mbinyare. Mu yatutse abareye ku bitsina nk'ibyo bitamunyuze, hatabareye bose n'ibiji gusa. Ayiwe yo, si ubwo mwagiye mugira pole basi? Ese we, ni gute wanga Rayon Sport ukarya, ukaryama kandi ugasinzira? Ni gute uvuga nabi Rayon Sport, isaro ry'i Nyanza, leta ntigufunge? Murangira Bitseri yamubwiye ngo uramaze niba wabatutse ntibagukangishe RIB. Utavugira umugore se? Nanjye ariko nikundira abagore ntimunyobye. Icya kabiri, nkakunda u Rwanda na leta y'ubumwe ubuki ubumwe. Icya gatatu, nkakunda Kirenga warengera u Rwanda. Uyu Tesi atekereza ate? Ararwaye cyangwa araciriritse? Iyo ajundika amazi ubundi iyo ari kubiki ngo ni ikigo wati ayi umukobwa w'ikigoryi ntatinda ibwami koko. Ngo ubwiza bumutoneka hejuru akagera ibwami, nyamara ngo umutwe we no gucabiranya nibyo bituma arambayo. None Tesi wa disandati ni iki cyamwongoje koko? Ni gute umuntu yitandukanya n'ubwenge neza neza, akarya kandi bugakunda? Bigenda bite ngo umuntu yirengagize Imana na leta, ikipe y'Imana n'Abanyarwanda? Bishoboka bite kwiga ukabona masters utazi gutandukanya icyatsi n'ururo, igikona n'igikundiro? Ni gute ufata abantu bose ukabita injiji, nako abantu batari abasirimu, just kubera ko Jangwani akuguriye coffee y'icatanu? Umva, comeka 5G yawe tumwaze Tesi n'umugabo we. Maze rero umugabo mbwa akomba ijipo, nako yanura ijipo y'abandi. Ni umugabo nganzwa, nako umugabo urakwizera nti icyo gukora kizima arwana intambara z'amafuti yazanwemo n'umugore we yitandukanyije n'ubwenge bwe. Uyu Shizo wa Tesi ashobora kuba ari umuswa, nako ashobora kuba ari hasi bya cyane pe. Katuma umwaze sana ho gato ipu ubwo ashaka kuzamukira kuri Rayon Sport, isabiro ry'i Nyanza. Turi kumuha attention atanakwiriye, ntacyo, ariko reka tumuhe ibyitwa ubunyonyoko bwiwe. Uyu muhungu utagira indirimbo nzima n'imwe, akaba aconga imisatsi ukuntu, akagira uburyo ataganira neza kuko atamara iminota 3 ari kuvuga yibagiwe gushyiramo igitutsi cyo guhuza ibitsina. Uyu we aba nirwariye, ntitumutindeho. Ku ba followers 20,000 gusa, ati abafaki nibo bafana ba Rayon Sport. Mbese ati aba ipu abafana ba Rayon Sport bagomba kunsaba imbabazi kuko uri iki se? Ngo kuko basembuye izakoze kwandika se shaho, byo baba bizi ugira ngo uretse kubagurikana ikijinya cy'amafuti byonyine ibiki kuko ibyuma ko babiciye? Ese wabonye ko aba yakoze amakosa mu myandikire? Aho abera umwana Shizo ni ukuntu atabona ko yandikanye ubujiji bugaragarira buri wese. Mbese yaravuze ngo Bruce Melody si umusirimu, arongera ati oho Ibimosa Munyangaju Nere Mukazayire si abasirimu, nyamara ibyuma nibi. Mbese ati Ambasaderi Diane Gashumba burya ni umuturage cyane koko se boro n'umugwizatunga Sadate Munyakazi ni idage pe. Jado Castar nta busirimu bwe. Samu Karenzi ni uwo hasi cyane, wajya ujundika amazi boro.